turabasuhuje inshuti zacu dusangira ijambo ry'Imana kandi turagira ngo tubatere umwete na none wo kwita ku buryo dutangira umunsi wacu wa buri munsi mu gitondo bikwiye gutegurwa tukiva mu buriri tukiga ijambo ry'Imana tugasenga tukanabitekerezaho. Uyu munsi turasoma mu itangiriro igice cya 45. Yozefu yirondorera bene se. Yozefu ananirwa kwiyumanganya imbere yabo bahagararanye bose, ahubwo avuga cyane ati, nimusohora abantu bose bambise, ntihagira umuntu uhagarana na Yozefu. Yirondorera bene se, atera hejuru ararira. Abanyegiputa barabyumva, abo mu nzu ya Farawo barabyumva. Yozefu nyuma y'imyaka myinshi atabonana na bene se, uyu munsi barahura bose bari kumwe. Bene se bose bari kumwe na Benyamini bamuzanye. Ngo ananirwa kwiyumanganya, atera hejuru ararira cyane. Nyuma y'imyaka myinshi adaherukana nabo, adasangira nabo, ataganira nabo, arababona. Ni ukuri biragoye ngo Imana igukorere ikintu cyiza cyane, wiyumanganye we gushima. Burya ntuba waranyuzwe. Igisubizo ni kimwe, ntiwanyuzwe. Hari n'ikindi abantu bakora cyo kubyiyitirira. Wagira umugisha watsinda ikizamuti nari umuhanga. Wabona akazi keza uti kuva kera niko wa ukashaka impamvu na abantu bamfashije ukabikura ku Mana burundu ukabishyira mu bantu. Burya nimwe mu mpamvu ituma tubasha kwiyumanganya ntidushime Imana. Niba uri intwari ku buryo wabashije kwiyumanganya, gushima ntibigutanga imbere ngo uvuze induru uti Imana yangiriye neza. Niba uri umunyembaraga warabashije kwiyumanganya, nkurizwe n'ibyaha byawe ukabyihana neza useka. Waradufense, waradupfunyikiye, ntiwihanye rwose. Waradupfunyikiye, ntiwashimye rwose. Niba warabashije kwiyumanganya ibi neza neza ntibikurenge, waratubeshye. Yego, abantu bamwe bazi kujera amarangamutima yabo, ariko hari ikigero binaniranaho. Kandi wowe uzi mu mutima wawe niba warabashije kuyajera ku maso, ariko mu mutima uzi uko byakurenze, uzi uko waryamaga ukabura ibitotsi utekereza uwo munezero. Niba ibyo bintu byose bitarakubayeho, wakorewe igitangaza kidasanzwe, wongere ubitekerezeho bundi bushya, urebe niba warashimye by'ukuri. Ariko akenshi biba atari ibyo. Yozefu ananirwa kwiyumanganya, ariko hari ahantu heza nakunze. Amaze kutiyumanganya avugana nabo arababwira ati, si mwebwe, ngira ngo ni umurongo wa munani ubifite. Ati, burya si mwe, ni Imana yanyohereje kugira ngo mbabanzirize, ntabwo ari mwebwe. Umurongo wa munani n'uwa cyenda ariko nyibasomere, uravuga ngo, nuko none si mwe mwanyohereje ino, ahubwo ni Imana, kandi yangize nka se wa Farawo n'umutegeka w'urugo rwe rwose n'umutware w'igihugu cya Egiputa cyose. Burya impamvu ituma tubasha kubabarira abantu, tuba twabakuyeho amakosa yabo. Ni nacyo cyadukiza kubashimagiza ngo tubasimbuze Imana, nuko tubakuraho ibyiza byabo. Umuntu ntashobotse. Reka mvuge ngo umuntu ntariho. Biterwa n'umwami wa Muganje. Umuntu abyukana akanyamuneza, ejo akabyukana umunabi ukabije. Biterwa n'umwami wa Muganje. Umuntu abumugira neza ku muntu umwe, yagera ku wundi akagira nabi. Biterwa n'umwami wa Muganje. Hari umuntu ufite uwo umukunda cyane, akabazi ko uwo muntu akunda abantu bose, ariko akunda we wenyine. Biterwa n'imbaraga za Muganje. Niyo mpamvu umuntu yakugira neza ukavuga uti Imana yamukoresheje. Ukugiriye nabi ugatekereza ko ari Satani wamukoresheje, cyangwa nanone ari Imana. Kuko hano Yozefu yavuze ati, si mwe, ni Imana yanzanye muri Egiputa kugira ngo mbarokore. Si mwe, ni umugambi w'Imana wagira ngo usohoze. Ibintu nyuramo ntubyegeke ku bantu, byaba byiza byaba bibi. Menya ko ari abantu byanyuze maboko, ariko bakoreshejwe n'Imana cyangwa na Satani. Birakorohera kubababarira, cyangwa birakorohera kubakunda, cyangwa birakorohera kutabahimbaza ngo bapraising, basumbisha Imana. Nutekereza ko ari bo babikoze ariko bakoreshejwe n'Imana, uramenya ko batemeye gukoreshwa n'Imana, bakora n'ibibi, hanyuma worohe mu mutima bakundi. Imana ishimwe. 18 na 19 birimo ingingo zikomeye. Ngo muzane so n'abo mu ngo zanyu, muze iwe, ngo nawe azabaha ibyiza,
byo mu gihugu cya Egiputa muzarya birushaho kuba byiza byo mu gihugu. Farawo arishima cyane yuko noneho Yosefu abonye bene wabo, arambwira ati genda ubwire bene so na so baze muri iki gihugu nzabaha ibyiza birusha ibindi. Nukuri Imani bajya bavuga ngo Imani ica mu ishyano igakora igitangaza. Iciye mu mubabaro wa Yosefu mwinshi, w'ubwo agiriwe neza, bene se bagiriwe neza, nasagiriwe neza, umuryango wose ugiriwe neza, bagiye kubaha ibyiza birusha ibindi byo muri Egiputa kubera umubabaro Yosefu yanyuzemo. Ntabwo tuzi niba ibihe bikomeye tunyuramo bidutegurira ibibi, ariko ahanini biba bidutegurira ibyiza yari umugambi w'Imana. Ntugahagarike umutima, ariko ntukanakondana Imana, ntukayange, ntukayicireho iteka, ntukayituke. Bishobora kuba ari ibyiza, ujye utegereza icyiza. Burya ibyiza wategereje uzabibona. Imana ishimwe. Umurongo wa 28, Yosefu 28 ngo Yakobo atuma Yuda imbere ye kuri Yosefu ngo amuhe inzira yo kujya i Gosheni. Bagera mu gihugu cy'i Gosheni, Yosefu yitegurirya igare rye arazamuka ajya gusanganira se Isirayeli i Gosheni. Aramwiyereka aramuhobera, begamiranya amajosi, aririra ku ijosi rye umwanya munini. 34 b ngo muvugire mutyo kugira ngo muture mu gihugu cy'i Gosheni, kuko umushumba wese ari ikizira mu Banyegiputa. Yosefu ahura na Yakobo, bararira begamiranya amajosi. Buri wese ntiyarotaga izo nzozi. Ari Yosefu ntiyatekerezaga yuko azongera kubona Yakobo, ari Yakobo ntiyatekerezaga ko azongera kubona umwana we, kuko yari azi yuko yapfuye. Barahura bararira, bararira Mana simbizi. Nicyo nababwiraga, ntikwiyumanganya ntiguhari keretse udatangaye. Bararira, ariko Yosefu abagira inama vuba ati rero ngiye kubahuza na Farawo, maze muvuge mutya, mubabwire ko muri abashumba kuva mwabaho nta wundi murimo mwakoze muri ba rukunyo, kugira ngo muturi Gosheni, kuko nicyo gihugu cyiza kiberanye no kuragira, kandi Abanyegiputa bazirana n'abashumba kugira ngo muzature kure yabo. Imana ishimwe. Ibyo basabaga Farawo byose arabibakorera, kuko bari kumwe na Yosefu umutegeka ukomeye kandi umutoni kuri Farawo. Imana ishimwe. Imana iri mu ruhande rwacu, nta mubisha dufite, kandi umugisha wose n'uwacu igihe cyose dukiranuka. Turagushimye Imana yaremye ijuru n'isi, kuri Imana itananirwa ishoboza abantu bayo gukiranuka, kandi ugendana natwe mu bikomeye, ndetse nta n'ibyoroshye bibaho muri iyi si. Isi yose iraruhanyije, ariko ugendana natwe tugakomeza gukiranuka kandi ukatwungukira umugisha. Ushimwe rero kubw'imirimo yawe myiza n'ijambo ryawe urihimbarizwe kandi rigire umumaro imitima yacu, ni mu izina rya Yesu twizeye. Amen.